Aracyari wa wundi wa mutipe wanyu to, nkuko mubizi ni wa wundi Mubela Mubela from nayo Ubunyobwa Comedy. Okay, twakomeje, tugeze kuri Kazungu hano, egera hano tubazanyisha. Bakwita? Banyita Edizo. Edison. Bakwita? Edizo. Edison. Hasi kuri kumbaza ibibazo. Okay, twakomeje aha. Ushaka kugira None nshaka kubaza ibibazo duke, tutari duke ariko tutari na duke. Aha, bakwita Edison from Kazungu. Nose iyo nzobe wayikuye? Imana yayimpaye. Mana yayiguhaye. Nose iyo ubona turi ibikara ukaba inzobe, nta kibazo uba ufite mu mutwe? Ese ko Imana ye byose bitanga, njye ndi Imana? Ni ukuvuga ngo waremwe ukwawe? Twese twaremwe kimwe. Twaremwe kimwe. Tuvuga Ariko kimwe. bwana munyamakuru, njyewe mfite amakuru ko uyu Edizo ino nzobe yayitoraguye mu shashi. Mushashi, urabyumva ko ari byo ra? Mw'ishashi. Anaseka nk'ishashi. Imana niyo itanga byose. Nose iyo ubona uyu nguyu ari urukara, wowe uri inzobe, nta kibazo ufite? Burya nta kibazo mba mfite. Kirahari. Nose ubwo Ahubwo ahubwo ufite ikibazo. Ahubwo wowe kuko uri igikara, ahubwo ufite ikibazo cy'uko njye ndi inzobe. Uzi impamvu ndi igikara? Ikibazo ufite. Uzi impamvu ngiye ndi igikara? Ni uko ndi umuhungu, ariko wowe tugiye kureba dushobora gusanga uri n'umukobwa tutabizi. Uyu rero wasanga afite bibiri. Bibiri, ufite kimwe imbere n'ikindi inyuma. Turi kubona adafite agasizo atavuye. Okay. Oya. Kanguha amafaranga umbwire ahantu iyo nzobe wayikuye. Banza umbwire. Nayikuye. Wayikuye he? Nanjye nifutse nsanga uku, ntabwo nzo ari inzobe yavuye, nzi ko ari Imana yayitanga. Mama wawe ni inzobe? Aha ndacyakubaza, nawe ubunyobwa bivuze iki? Ubunyobwa bivuga ubunyobwa bukaranze. Wowe bivuze iki? Ariko urabeshye, nawe ubunyobwa aho ryaturutse, nyirakuru wa nyina wawe nawe ubunyobwa, sekuru wa sekuru wa se yakundaga ubunyobwa butogosheje. Butogosheje, bwari buhiye se? Kandi bwari butogosheje. Nose iyo utogosheje ikirayi si ukijya gihiye? None se kugira mujye muri nayo ubunyobwa byabasabye iki? Hajya byadusabye iki? Byadusabye ubushobozi no kumva ko tubikunda. None se nk'umuntu ashaka kuzamo, bisaba iki? Bisaba iki? Bisaba kwitanga, bigasaba no kumva ko nyine agomba kubikina bikunze. Ubundi ni ibintu umuntu akina agomba kubaho yishimye, yumva ko ari ikintu yishimye, atagombye gukurikiramo ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Ubwo urubyiruko murarusaba kugira ute? Kuza mu kwitabira ibintu bya comedy bituma umuntu adakanyarara. Ariko nubwo nsa nkaho nshaje, nkaba n'umukecuru mwiza. Okay, ashaje imyenda. Ubwo ni ukuvuga ngo nk'umuntu abarebye akabakunda, birumvikana. Ubwo ashaka nko kubageraho, ashaka nko kubaha ubufasha runaka, byagenda gute? Kuri channel yacu dufiteho nimero, ariko twamuhereza na nimero yatubonaho tu, nta birenze. Nibyo Kazungu we? Nibyo munyamakuru we. Okay, ubwo ushaka ubufasha turabibona ahangaha, biragaragara, bamubwiye ukuntu byagenda. Ubwo ni ukujya aho ngaho akababwira. Ikibi ni uko atayidusongoza. Niba ashaka kuduhereza inkunga nyine yatubwira tukamuhereza nimero yacishaho tu, ntaribi agakanda akanyenyeri.